Hariho umugabo wari utuye mu mudugudu wari wegereye ikibaya. Uwo mugabo witwaga Kamanzi, yari azwiho kugira umutima mwiza cyane. Kamanzi yari umukozi usanzwe, yakoraga mu ruganda rutunganya amasashi. Nta bintu byinshi yari atunze, icyakora yagiraga impuhwe n'urukundo, akunda gufasha abantu bose bamukeneyeho ubufasha. Kamanzi yari umuntu woroheje, wari ubayeho mu buzima buciriritse, ariko yakundaga gufasha abandi igihe cyose yabonaga bikenewe. Iteka ryose yahoraga asabira ubufasha ababukeneye, aho bishoboka ko abafasha akabafasha, aho bishoboka ko abagaburira akabagaburira uko abishoboye. Ibi byatumye abantu bose bari batuye mu mudugudu bamukunda kandi bakamwubaha. Umunsi umwe mu mudugudu haje kuvuga ikibazo gikomeye cyo kubura amazi bitewe n'itiyo ryari ryangiritse, maze abaturage batangira kubura amazi yo kunywa n'ayo gukoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Kamanzi ntiyicaye ngo yirengagize ikibazo cyabaye mu mudugudu we, yafashe icyemezo cyo gushakisha amazi agafasha bagenzi be. Kamanzi yagenze urugendo rurerure n'amaguru ashakisha amazi mu bibaya bitandukanye, aho yazanaga yasangiraga na bagenzi be kandi ntiyirengagizaga uwo yahuraga nawe mu nzira akeneye ubufasha. Iminsi yakomeje kwicuma kandi abaturage bagendaga babona ko ibikorwa bya Kamanzi bifite akamaro gakomeye. Bahise biyemeza kumwitura, buri wese atangira kugira icyo yemeza mu bushobozi bwe kugira ngo barebe icyo bamukorera. Kubera ko Kamanzi atakoze ibyo ategereje ibihembo, ahubwo yabikoze kubw'urukundo, ntiyari azi ko abaturage bateguye kumushimira. Hanyuma igihe kimwe abaturage bose bajya mu rugo kwa Kamanzi, bamugenera impano nyinshi zitandukanye, bamusaba gukomeza kugira umutima mwiza nk'uko yabigenzaga. Bamubwiye bati, ibyo wadukoreye twakuyemo isomo rikomeye kandi ntituzibagirwa ibyo wakoze. Kamanzi yarishimye cyane maze arababwira ati, ibikorwa byiza ntibipfuza kandi umuco wo gufasha abandi ni ibintu bitazashira. Namwe nimukomeze mufashanye, mugirane urukundo hagati yanyu, muzabona ko byongerera ibyishimo mu buzima bwanyu. Ijambo rye ryabaye isomo rikomeye mu mudugudu wose, nuko guhera uwo munsi abaturage bose batangira kugira neza bagenzi babo, kuko bari babonye ko ibikorwa byiza byongera ibyishimo kandi bikabongera icyizere. Iyi nkuru itwereka ko kugira neza ari ingenzi kandi ibyo dukorera abandi bigira umumaro kuri buri wese. Iyo ugiriye neza abandi bigira ingaruka nziza mu buzima bwa benshi kandi bigatuma umuco mwiza wo gufasha uramba. Kubwo kuba inyangamugayo no gufasha, abantu bose baragukunda kandi bakagufata nk'icyitegererezo, bityo ukaba wahindura buri muntu wese mu buryo bwiza.